Mu masaha mu gitondo nibwo mu mudugudu wa Murinzi mu kagari ka Nyamagana mu karere ka Ruhango humvikanye inkuru y'incamugongo. Ni inkuru y'agahomamunwa y'umwana ufite imyaka 2 n'igice bikekwa ko ngo yaba yishwe n'abantu bataramenyekana. Nyina w'uyu mwana Nyiramatama Josiane aganira na BTN TV gahagana saa 8 z'amanwa ubwo imvura ngo yari itangiye kugwa. Uyu mwana ngo yaje kumuburira irengero ngo ariko yakomeje gushakisha se n'abamwe mu baturage ngo bamufasha gushakisha uyu mwana ariko ngo biza kurangira bamubuze. Masaha mu gitondo ahagana saa 12 nibwo ngo baje kumva inkuru ubwo ngo umukozi w'uwitwa Vitali yaragiye kumena ibishingwe maze ngakamubona munsi y'urugo ngari ku kizenga cy'amazi yapfuye. Imboga ngo azizanira inka muhane utundi twicyarire amanukane na mushiki we ngira ngo aramusanga hano hirya mu baturanyi kwa Ezira nkuko byari bimenyerewe n'ubundi umwana wanjye niho yatoreraga agatorera no kwa Habimana na hano kwa Mariamu iguye saa 8 n'igice twamubuze. Mu baturage turashakisha turamubura mbwira abaturanyi banjye bantabaye Fabiane n'utantabaye na Manueli na Jeredi nibo batahuruye ngo bagere aha ndababwira nti nimugende mwiryamire nubwo gahunda ni iy'Uwiteka. Uwo mwana nari ndyamye umukozi uyo niwe waje bwa mbere aza kubaza aha na nyiraminani uyu arambaza ati Josia uramutse ute nti nuko nyine bimeze ndategereje igisubizo cy'Uwiteka. Ubwo rero Tanazi yaza mu rugo aba nibo bahagararanye babonanye amaso nuko nge numvaga intege zacitse n'ubundi arambwira ati umwana wawe ngiye kumena ibishingwe bamubona hariya n'aba bagore babimbwiye ushaka turamubura tujya mu misarane tujya mu mirombe hose umwana turamubura none mu gitondo ubwo sinzi uko navuze ngo ngiye guhinga ngeze hano nti ntabwo najya guhinga nijoro naraye hano reka njye kureba wa mudama ndebe ko umwana yabonetse. Tanazi uwo yumva tuvuze iby'umwana aratubwira ngo niba ari umwana ngo ngiye kumena ibishingwe ngo musanga hariya mu kirombe. Ubwo rero twiruka tujya kureba wa mwana mu buryo uwo mwana twamubonye ahantu twamuteruye amaguru urebye ntiyari ari mu mazi n'inkweto urebye agahanga niko kapfaga kuba kari mu mazi ku buryo n'imyenda y'itaritose. Aba ni bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga yuko ngo bakeka ko ngo uyu mwana yaba yishwe n'abagizi banabi maze ngahubwo bakazana umurambo we bakawuta ku iki kizenga cy'amazi. Ibyo bavuga yuko ngo babikoze nk'abayobye uburari kugira ngo bemeze ko uyu mwana yaba yishwe n'iki kizenga cy'amazi kubera ko umwana bitagaragara ko ari amazi yamwisha n'amazi yanyoye ubwo wenda hari ikiyishe inyuma y'ibyo byose. Ye ku ruhare rwanjye nta muntu ndi mu gukeka ariko biragaragara ko umwana yahuye n'ikibazo nyine we cy'abagizi bana twebwe ku bwacu ruhande tukurikije yuko umwana atanyweye amazi twakeka ko ari nk'umuntu wamwisha. Aba baturage bakomeza gusaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB gukomeza gukora iperereza maze akamenyekana abishe uyu mwana maze ngo bakaba batabwa muri yombi. Iperereza mukoresha iperereza turebe ikintu uwo mwana yazi ni nko kujijisha twe niko twabibonye. Icyo dusaba urwego rw'ubugenzacyaha ni uko bakora iperereza ryimbitse tukamenya icyaba cyishe uwo mwana. Turasaba inzego z'igihugu nyine yuko zadukorera iperereza natwe tukamenya umuntu wishe umwana ruri mu rujijo nabwo natwe turasobanukirwa ibyari. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ndetse nabwo twabandikiye n'ubutumwa bugufi nabwo ntibarabusubiza mu gihe batwitabira kwagaruka kuri iyi nkuru. Nyakwigendera w'ineza Ariane Sabato yitabye Imana afite imyaka 2 n'igice. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakeka ko ngo yaba yishwe n'abantu bataramenyekana ariko bagasaba inzego zishinzwe iperereza gukomeza gushakisha aba bantu maze ngo bagatabwa muri yombi. Bamwe mu baturage batuye muri aka karere ka Ruhango bavuga yuko ngo barambiwe impfu za hato na hato zikunze kumvikana muri aka karere ka Ruhango bagasaba yuko ngo ubuyobozi bw'akarere kabo bagira icyo bukora maze ngo izi impfu zikaba zagabanuka. Iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu mudugudu wa Murinzi ahandi ndi mu kagari ka Nyamagana ndi mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Nge nishyuye 100,000 n'amafaranga 500 hanyuma igihe kiza kugera nari nagiye ku isoko niyo nsanga ngo babishinguye babitwaye kuko n'insinga zirahari abanyamuryango bacu barazibitse batubwira ko uwitwa Mupenzi ngo bamufunze
duhera kurungabanga ngo mupenzi arafunze wenda bazatuzanyira ibyacu cyangwa ngo yaranatsinzwe ubundi ngo nuko turaheba nge ndifuza amafaranga yanjye niba yami asaga miliyoni 2 y'amafaranga y'u Rwanda n'iy'abaturage 30 batuye mu mudugudu wa Gitaramwe uherereye mu kagari ka Rukara mu murenge wa Rukara mu karere ka Kayonza bavuga ko bishyuye aya mafaranga bakayishyura abakozi babiri bakoreraga rege muri aka karere babizeza ko bagiye kubaha umuriro ndetse ibikoresho bimwe na bimwe barabizana birimo amapoto ndetse n'amasinga abaturage bamwe na bamwe ngo bahabwa n'amakash power gusa nyuma yaho aba baturage baje kubwirwa ko aba bagabo ngo barabate kamitwe aho inzego z'ubuyobozi zarege by'umwihariko muri aka karere ngo baje amakashi pawa ndetse n'insinga barabimanura kuri ubu hakaba hasigaye amapoto gusa ari nacyo cyatumye abo baturage bagana inzego z'ubuyobozi ndetse bamwe muri aba bagabo ngo baza gutsindwa bemera ko aya mafaranga y'abo baturage bayakiriye gusa kuva mu mwaka w'ibihumbi 2019 kugeza magingo ya aba baturage bavuga ko bagisiragizwa hejuru y'ibyabo batanze ndetse bavuga ko kubibona bitari biboroheye Amazina yanjye nitwa Mugisha Francois ni umuturage utuye mu mudugudu wa Gitarama akagari ka Rukara umurenge wa Rukara akarere ka Kayonza intara y'Iburasirazuba twebwe nk'abaturage batuye mu mudugudu wa Gitarama twagize igitekerezo cyo gukuza umuriro tumaze kukigira tujya kuri REG tugezeyo bamwe mu bakozi ba REG tuvugana nabo batwemera kuduha umuriro ariko mbere yuko tuvugana nabo ntabwo twinjiye mu biro badusohoye hanze bazamaze kudusohora hanze biza kuba ngombwa yuko baza kuri tere ariho hano muri uyu mudugudu wacu wa Gitarama birangira umuriro tuvuganye nabo turapatana aho twapatanye amafaranga agera kuri miliyoni 2,15 birangira bimwe mu bikoresho bagomba kudukoreshereza harimo insinga n'amakashi baba babiduhaye nyuma yaho biza kugaragara yuko umuriro aho bakozi barabajura abayobozi babo bakuru insinga baza kuzimanura tuza kuvugana n'ubuyobozi tujya mu rukiko turaburana turabatsinda mu rukiko rw'ibanze rwakira mu ruzi umwe yarafunze wo bita ufite umukiza mupenzi ubwo bamufunze mu bushinjacyaha mu rubanza rw'ubushinjacyaha urubanza ruza kuba itegeko ruba itegeko biza ko ngo bakatira umwe bakatira umwaka undi imyaka ibiri undi bamukatira imyaka ibiri n'amezi atandatu biza kurangira rero twumva ko urubanza rwacu rusa nk'urangiye nyuma yaho undi bari bafatanyije icyaha aza kujurira muri make urubanza rwacu rwasaga nk'urugeze mu rukiko rwisumbuye Nyagatare Aba baturage kandi ntibatinya kuvuga ko kuba badasobanukiwe ibigendanye n'amategeko biri mu biri gutuma ibyabo babibura babireba bagasaba inzego zitandukanye abize ubuyobozi ndetse n'undi wari we wese wabaye inyunganizi mu byerekeranye n'amategeko bakabasha kuba barenganurwa kuba yabafasha bitewe n'uko bavuga ko inzego zitandukanye zose bagerageje kuzigaragariza iki kibazo Icyo twifuza nk'abaturage tujya twumva wenda ko hari ukuntu ubuyobozi cyangwa se leta igifasha abaturage mu bigendanye n'amategeko twifuza niba hari ukuntu wenda ubuyobozi bwadufasha kuko nizera ko leta yacu ari umubyeyi niba hari ubwunganizi yaduha mu bigendanye n'amategeko aricyo cyadufasha tugakurikirana iki tugakurikirana abantu baduhemukiye twifuje kuvugana n'ubuyobozi bwa rege kuri aba bakozi babo bashinzwe kwambura abaturage ku murongo wa telefone tuvugana na Steven Igoma uhagarariye rege mu karere ka Kayonza adutangariza ko yaba iki kibazo ndetse n'abo bakozi bashinzwe kwambura aba baturage bose atabazi akaba ariyo mpamvu yirinze kugira byinshi atangaza ahubwo agasaba imyirondoro y'aba baturage akabanza ngo kuba yabavugisha bera ko ari ingambere yumvishije baza kumveza ko tutsiza mu mavugishe hanyuma baze menye ku kibazo uko kimeze nuko icyakorwa gusa ubu ntacyo natangaza ntaramenya ikibazo uko kimeze ntekereza ko iyo twaje kuganira imbaraga yo kuba hano Buri muturage utuye uyu mudugudu yitangaga asaga 100,000 bitewe naho atuye dore ko bamwe bari baramaze no kwesitara amazu yabo abandi barahawe n'amakash power gusa nyuma yaho nubwo ubuyobozi bwaje zikash power bukazitwara ndetse n'insinga bukazimanura akabasigaye amapoto ibi ngiba akaba ari byo byatuma umuntu yibaza ukuntu iki kibazo ubuyobozi bwa rege buvuga ko butakizi nyamara insinga ndetse n'amapoto byarageze muri uyu mudugudu aho n'amakash power amwe namwe ngo bagarutse bakayisubiza Umuyange Jean Baptiste
BTN TV mu karere ka Kayonza. Ni kuri wa mbere nubwo uhagarariye igihugu cyangwa mu Rwanda ariwe Eduardo Firmino Octavio yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru abonera kugaragaza aho igihugu cye gihagaze kuri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Umukuru w'igihugu cyacu afite akazi gakomeye ariko karashoboka. Twizera ko hari ibyo bazageraho kandi bizafasha mu guhuza impande ziri guhangana muri iki kibazo. Dufite icyizere cy'uko hari ikizagerwaho. Nubwo ari ikibazo mureke dutegereze ibizava muri ubu buhuza kandi twizeye ko hari icyo bizatanga. Umwarimu wigisha politike n'ububanyi n'amahanga Dr. Ismail Bucyana waruri muri iki kiganiro nawe yagize ati uvuga uruhare dufite nk'aba academician cyangwa se abarezi muri za secondaire na za universite aya ni amahirwe kuri twebwe nk'abanyarwanda kuba Angola na Rwanda tushobora kugendera kuri icyo nakwita relationship cyangwa se guhuza u Rwanda na Angola tukaba dushobora kuba twagira amahirwe yo guhuza n'abarimu bavuye muri Angola nabo mu Rwanda rero kugira ngo turebe ibibazo bimwe Afurika igiye ifite cyane cyane ko turi kwishimira cyangwa isabukuru y'imyaka 47 igihugu cya Angola kimaze mu by'ukuri turagira ngo Angola n'u Rwanda nk'abarimu nk'abarezi tutangire ikintu cya Pan-Africanism twirirwa tuvuga ko dushobora no kwishyira mu bikorwa kuba bitangiye hagati ya Angola na n'u Rwanda numva ko ari opportunity cyangwa se amahirwe twaba tugize ari ku banyeshuri bacu ari ku barimu bashobora kuba exchange ndetse no ku bacuruzi nk'uko nyakubahwa ambasado wa Angola yabivuze uburyo hagiye kubaho uruhererekane rwo kujya ingendo hagati y'indege hagati y'u Rwanda na Angola urumva ko byaba ikintu cyiza cyane. So muri ni muri urwo rwego rero nk'abanyamakuru twumva twakoresha platform yo kugira ngo ubufatanye hagati y'u Rwanda na Angola tube twabubyazamo amahirwe mu gihe kizaza. Ni mu gihe iki kiganiro cyaho abanyamakuru cyagarutse mu kwizihiza umunsi Angola yabonye ubwigenge. Ni umunsi usanzwe wizihizwa tariki ya 11 Ugushyingo buri mwaka, ariko kubera yuko uyu mwaka w'ibihumbi 2022 wahuriranye n'uruzinduko perezida Angola yari yagiriye mu Rwanda byatumye umunsi wimurirwa tariki ya 15 Ugushyingo kuri uyu wa kabiri ukazarangwa n'ibiganiro bikubiyemo uko u Rwanda na Angola byarushaho gukorana mu nzego zitandukanye harimo ubushakashatsi mu by'ubukungu. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.